ariko mwa busore mwe mubona ikigari tuzayibasha kuko ngiye ko byanyuye batashye wanyu ntabwo nasubira guhinga reka njye bajye kundagiza ihene nano menya gahene se merupere akira nkongere aha rekera nundi ntayo waguye ako se wagire kuza nese kunyuranye sinjya ngo kandi wa mugabo gito ariko nkabajire yo ngiye ndumva zitangiye no kunkoma ndumva nishakira n'umutobere kareka kose ya ariko uyu mugabo arakaza ubuze ngo nishakiye nese uramwereke uvange n'imitobe urarwara imiswa bagushakira igitanda ahubwo hafa uyu mugabo ni umunwe koko cyangwa uravuga undi mutobe tutazi ubwoko bwawo ushaka nyiwe na uresu ufite se mwana ngiye kagukiza nge nabishoni nimurumva ngiye ndashaka kwiyengera ndashaka igitoki ngo namwe muranywa izo ngizi y'inginda yihariye ngenda abahiyanye kabanye magambo mane none se muzi bite mane we bikamubaza we hari hari gahunda waba ufite se ngo je je nta gahunda mfite mane mukanya mfite akazi ahubwo ndabona munsi ndishakire kabisa kuvuga ngo urenga sha umusirikare zo marago tutubwe ziraza kwenga sha ndaza ku bande yo kabisa ahubwo ndangira igitoki kihishije ubundi tuhatwike ibindi tubyure dore Nibu shaka ibitoki dore kanya rutoki ngo oyo ndabuze ariko arantu twegeranye n'undi shavuga yuko bari ahantu gutya umuvure w'igitoki ukuntu kandi ntago mbizi nta makuru ahamye mfite ingira rutoki mu cyaro ko mukigana ariko nyine ntago utungira gatoki ukigirayo ariko uryo uri mpeje ugende umeze neza akazi kawe ariko ugende ntago mubujije be n'urugero naguhaga sibyo Yeah, I'm going to go to the house.
ako seri anko kuntu nsoye nambaye gutya boxa gusa ibiceri turasaba ibuzo byo nyine nibyo wanziza se ubuna nubwo wanaheza ubundi ko twavuganye bitatu binde bitanu gute ça c'est le calendrier avec le qui manyene vraiment ça c'est pas bon hein je urami nyindange nutayima nago mvanga ndaguma hano kwa itwa bwo yutaye bwa tine none watinzi ne mavuna yongije mvimbere cyangwa mutwe mu gihe tapatiko nangu bitikima myose mbonye mu rukarango je nyinda yange nutayima ndavuza induru ntabwo ndi buve hano bine 200 n'imenca ko beke mwifuza ngona ati none se nari kugona nari gusoka ngiye nashize imyota y'umutoni oh no urabona imaringa ndatwira tuzuza kugifata kandi kenda ka hamutonge Yasese turimbonye nyurahora yambaye ubusa nise ko twe turi kumwe mu kanya turi gusangira icupa mbona ari muzima aka kanya sazatera byanga bikunda byashoboka nta muntu umugabo wasara kano kanya ngahite yiruka byanga bikunda bara nakamari aha abakobwa n'uru rwana nzaba nde buri uriya na warasaza se tuyi watanje ndabuje bana igari mfite imbaho yiri hano hanze kamari ndakankozeho Yaba we mutewe umuntu waruvanze sukari n'umunyu rwose. Na indi gahunda nuko. Yatewe kwamba yubusa wasaze mu kwambere kwagaze mu muhanda. Wabyewe wa mugawe ko muhe n'uruva gusenya. Uzi bitoki wandangi? Yaba we biranemanye. Kamarine kankozeho. Murebe ikintu kabakandaburije gasigaranye imyenda yange kubicere turwasa byonyine. Byari bisigaye. Nagiye twavuganye kari bitatu ngaca bita. Mburaho turwasa none sha muzugusetsa ahubwo kugiriye neza njyewe yinza kuba nka niyibogesa ntayo njyo nyinari bugusigira urabona ukuntu umeze ubwo so ubundi bwo ntayo warufite nubundi byose ni kimwe yego tata we urahatwize est ce que ça te regarde oui chia babala utajiju est ce que binakuangalia ça c'est quoi kwanga nakalanga Allah subhanallah ama inkozi fusogo kuba abanyarwanda akumiyo ni sake mu cyumba uzikone nibagiye ko ndi mu muhandare ba n'ukuntu nambe cyakoze ngaragurije muri karitsi ndarutanze byadanje